rero nakubwiye ngo iki ni igitandu ratangara ngoreshigiye kutereka uburyo gikora no kuvuga niba tugiye kuryama ntabwo dukeneye table mbere na mbere table urayibika shakure bari bari igitanda ariko nabwo aho cyaba kiri niyo cyaba kigeze hano ushobora kukirekura ntabwo gishobora guhita ku kigo tugerageza kubyoroshya ku buryo ki n'umwana muto yashobora kukimanura cyangwa se akakizamura bitandukanye imbaraga nyinshi ni ukuvuga aho nafatira feri hose kirafata kuvuga kimanuka uko umuntu abishatse ndabona ariho na make yes basuze nchuti bakunzi ba Igire TV nkuko musanzwe mubizi tubategura ibiganiro bitandukanye byibanda ku bushakashatsi ba bwarakozwe n'abantu batandukanye biteza imbere murabizi ko ari Igire TV tuganira n'abantu bashoboye kwigira bakakora ibikorwa by'iterambere uyu munsi rero turahantu mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ku muhanda wa Yamaha werekeza Kinamba twasuye rero abasore bahano bakora ibijyanye n'ububaji cyangwa se n'ubukorikori ibintu bakora biratangaje mu byukuri nawe niba ushaka kugira ngo urebe ibintu bakora bitangaje aho umuntu afata igitanda akakizinga mu nzu agafata intebe akayizinga babandi bafite intebe bafite ibyumba bitoya mu nzu abafite inzu ntoya cyangwa se badakunda akavuye mu ibintu byandagaye baho ngaho ibyo rero ndizera ko muza gukurikira video biraba igisubizo cyanyu nawe nubashaka uzabasura turaganira muri rusange badusobanurire reka tubegere hanyuma tuganire aba murakoze cyane amazina yanjye nitwa Ngizihiwe Gilbert ndumusore ndi rwiyemezamirimo ndumudizayina ndumubaji ndi n'umunyabugeni n'umunyabukorikori nibyo nkora mu buzima bwa buri munsi ariko ahanini cyane ubugeni bwanjye ubukorikori bwanjye bwibanda cyane cyane mu bubaji ariko ntago nirimita mu bubaji gusa iyo bibaye ngombwa yuko nkoresha n'ibindi bikoresho bidasaba kubaza gusudira n'ibindi nabyo ndabikoresha nkuko mubibona rero aha ni mu nzu mu bisubizo bimwe twabashije gukora hari igisubizo kimwe twakoze cy'ameza ameza tumaze kubona yuko gahunda ya leta yari ifite yo guhereza abanyeshuri biga muri kaminuza ama laptop twabonye yuko hari abenshi ntabwo baba bafite uburyo bakoresha za laptop aho bazitereka kugira ngo zikore usanga nk'umuntu yibera muri ghetto nk'ibisanzwe ariko mu gihe akeneye gukoresha laptop aricara ku gitanda akayitereka ku bibero ni ibintu biri dangerous ishobora kumwangiza ishobora kumutera ingaruka nibwo rero twahisemo gukora tablet nk'iyi turi gukoresha iyi tablet twayikoze duteganya yuko hari umuntu ufite ahantu hatoya ariko ukenera gukoresha laptop mu gihe gitoya cyangwa se ushobora kuba akenera kwandika no gukora kandi kazi ko muri office mu gihe gitoya ni table rero kunikoze mu gihe uyikeneye nibwo iba table mu gihe utayikeneye iba umutako ushobora kuba umutako mu nzu cyangwa se ikaba miriware birashoboka se birashoboka cyane ibyo nibyo mvuga ariko umuntu bitewe n'ikibazo afite hari n'ushobora kuba yikoresha no mu kurya bitewe n'umubare w'abantu bafite mu nzu kuko urumva buri gihe ntago bakeneye cya gikorwa ntago gikenewe mbe kidakenewe rero table ntago itwara umwanya munini ukuvuga rero iyi table ishobora kuyishyira mu cyumba cy'abana cyangwa se mu cyumba cy'abashyitsi kuko urumva buri gihe ntago umuntu aba afite abashyitsi ushobora kuvuga ati ntago mfite abashyitsi buri munsi ariko iki cyumba cyabo abana bashobora kugikoresha biga cyangwa se nanjye nshobora kugikoresha nka ofisi mu gihe ndafite umushyitsi ku mpamvu ubu rero iki ni igitanda iki ni igitanda twakoreye icyumba cy'abashyitsi cyangwa se mu cyumba cy'abana byo kuvuga ngo mu gihe abana bataryamye baba bari kwiga bashobora gukenera igitabure nyine bakayikoresha ariko baba bagiye kuryama nijoro ubwo bakeneye igitanda rero nakubwiye ngo iki ni igitanda uratangara ngoreshigiye kutereka uburyo gikora ni ukuvuga niba tugiye kuryama ntabwo dukeneye table mbere na mbere table urayibika
Utubanze turebe kuko niba ari igitanda. Sha kureba ribe igitanda. Twafunze. Igifunguye gutya ntabwo gishobora guhita ko kimanuka ngo kikwiture. Bisaba yuko ujya kwigaho imbaraga kugira ngo kimanuke. Ariko nabwo aho cyaba kiri niyo cyaba kigeze hano ushobora kukirekura ntabwo gishobora guhita ko kigwa. Ni ukuvuga igihe cyose kimanuka kuri gahunda. Niyo namanura ntabwo gishobora guhita ko kigwa. Igihe cyose bisaba ngo ugire imbaraga kugishyiraho. Tugerageza kubyoroshya ku buryo ki n'umwana muto yashobora kukimanura cyangwa se akakizamura bitandukwa imbaraga nyinshi. Ni ukuvuga aho nafatira feri hose kirafata. Ni ukuvuga kimanuka uko umuntu abishatse. Ndabona hariho na make. Yes. Ni ukuvuga rero gihora gishashe. Iyo urangije iyo ubyutse nyine urasasa ukakibika ubwo nimba ugiye kuryama umwana araza akaryama nta kibazo cyangwa se waba ushyitsi araza akaryama nta kibazo. Hari abantu rero baba bakunda kwisegura tuba twarabateguriye n'imisego. Tuba twarabateguriye n'imisego wacyo. Iki ngiki uyu musego twawukoze tumwita gucunga umukwe n'umugeni niyo mpamvu twanditseho miss and mister. Uko nabikubwiye akenshi tugerageza gushyiramo ubugeni mu bintu byo dukora kugira ngo bibashe kunyura abantu. Umuntu yumve nyine ari owner w'icyo kintu yumve yuko ari ibye kandi ari we byakorewe. Ubwo twawukoze ari bo dutagetinga tuvuga tuti miss and mister bashobora kuryamaho bakumva yuko bari. Tugerageza rero gukora ibintu dekarote n'uyu musego uri made in Rwanda umeze neza niwa musego ushobora kuryamaho n'ubundi nyine ukumva ufite komfort ukumva uryamye neza. Iyo rero urangije ibyutse ku gitanda n'ubundi urasasa nk'ibisanzwe umara gusasa ku iki ngiki rero uyu musego ataraherewe yishe ushobora kuwubika somewhere uburyo utari buze kudehanja n'ubundi ukazamura igitanda. Kuzamura igitanda rero ntabwo bisaba imbaraga nyinshi. Ni ukuvuga n'umwana mutoya w'uruhinja yakizamura. Turagikora dufite system dukoresha kubwo kikizamuka kitagoranye kandi kika. Mu by'ukuri ibi bitanda ntabwo ari bishyashya ku isi, hari abandi babikora natwe twireferaho, ariko icyo twebwe twakoze twagerageje kureba ibikoresho biboneka mu Rwanda. Turavuga tuti ibikoresho biboneka ni ibihe ku bwo dushobora natwe gukora ibintu nka biriya tutiriwe tujya mu bikoresho, kuko ibyo hanze biba bihenze cyane cyane ku buryo tubona tutabasha kubya abanyarwanda benshi batabasha kubya fodinga. Turavuga rero dushobora kureba ibikoresho biboneka hano mu Rwanda tugakora ibyo bitanda. Ni ukuvuga rero hano harimo system idufasha kumanuka no kuzamuka ku buryo butagoranye. Rero yo kukizamura n'ubundi nabyo biroroshye, ntabwo bisaba imbaraga nyinshi. N'ubundi urazamura n'urutoki rumwe rushobora kukizamura, kandi ugeze n'ahantu wumva nyine yenda tuvuge n'akana kari kukizamura kageze hagati k'akananirwa ntabwo gihita kimuhura udukira ngo kigwe. N'ubundi iyo uhagaze ufata sefu, n'ubundi wasunika kigakomeza kigakomeza. Ubwo ni ukuvuga igihe wa mushyitsi abyutse ashobora guhita ko yongera imirimo ye agasubira mu mirimo ye, cyangwa se cya cyumba kigakora ibindi bintu. Ni ukuvuga rero urabona cya cyumba kirisanzuye mu gihe igitanda kidahari, ubwo ufite space ihagije yo kuba wakoreraho ibintu bitandukanye. Ntabwo ari cyo gusa rero, dufite n'indi modeli y'igitanda nanone nacyo kiba muri salo gikoreshwa mu masaro y'abantu. Buriya kiriya tuvuyeho ni igikoreshwa mu cyumba gisanzwe. Kiriya gikoreshwa mu cyumba gisanzwe, cya cyumba ushobora kugira ofisi, cya cyumba ushobora gukoreramo ibindi bikorwa, ariko dufite n'ikindi gishobora gukora muri salo. Muri salo ni ukuvuga muri salo haba hari intebe zo kwicaraho, nk'iyi ni intebe yo kwicaraho uri muri salo.
ubu ikindi kindi gitanda iki gitanda gishobora gukoreshwa n'umuntu uba muri ghetto uba muri chambrette gusa urumva niba uba muri chambrette hari ibintu ubikeneye salon aho abantu bicara ntabwo ari ngombwa yuko umuntu wese uje yicara ku buriri bwawe abagomba kwicara muri salon ni ukuvuga rero ushobora gukora salon muri ya espace ufite ikindi kandi nanone ukeneye saramanje nimba abantu baje barakenera kurya uba muri chambrette ntabwo nyakubuza gutunga saramanje ukeneye naho gutekera byose rero birashoboka ni ukuvuga rero iki gitanda ubungubu ni ukuvuga mu gihe ugiye kuryama utagikeneye ko abantu bicara kuri iyi ntebe intebe bayizinga ubu hasi harimo storage urabona ushobora kubikamo inkweto n'ibindi bikoresho bitandukanye ubwo bibirangije ugiye kuryama nacyo ugikora nk'ibindi iki ni cyo kindi batubwiye kiba kiri nko muri salo y'umuntu kinini ni ukuvuga tugerageza gukora amasayizi atandukanye kiriya ni 120 z'ubugari ikingiki ni 140 bitewe na matera ufite dushobora kugukorera igitanda kuri sayizi iyo ari yo yose yaba metero 2 yaba 180 90 aho hose dushobora kugukorera ni ukuvuga rero n'ikingiki n'ubundi ugikoresha araryama yarangiza kuryama akongera agasasa igihata gikeneye akakibika rero twararebye turavuga tuti nimba wa muntu afite igitanda kiri muri salo twabonye hashobora kubika inkweto ariko urumva aranambara ni gute dushobora kumukorera garderobe ashobora kubika imyenda ku buryo ki niba uje kumureba ugasanga imyenda ijagara yawe hose ubwo twakoze garderobe ntoya ariko ishobora kujyamo imyenda myinshi iyi ni garderobe ariko y'umuntu uri single umuntu umwe iyo babaye benshi dufite uburyo tugenda tuzongera nazo bitewe n'umubare w'abantu ni ukuvuga imyenda araza akayibikamo ifite partitions ashobora kubikamo imyenda ntabwo ari ibyo gusa rero kugira ngo muri salo nyine habe heza ushobora no gukenera uri umuntu ukunda gusoma ushobora kuba ukeneye ahantu ushobora kubika ibitabo cyangwa se indi mitako cyangwa se n'ikindi kintu kuko igishimishije ibintu byinshi dukora hari igihe umuntu aza twe twumva yuko gishobora gukora ibi n'ibi ariko umuntu akavuga ngenda arakajyanye mbona ni keza ngakoresha ibindi bitandukanye tukabona yuko hari ukuntu n'abantu bagerageza kuba creative wenda nk'aka ngaka tukagakora twe tuvuga tuti nako kubikamo ibitabo ariko umukiriya yakajyana akabona ni keza akavuga akaba yakabikamo imyenda cyangwa se akaba yakabikamo ikindi kintu akajya yizinga akagenda yishyiramo akanako ni akabati gashobora kujyamo imyenda yenda ikindi ni hari ibiti by'ibishyitsi bigenda biboneka muri karitsiye cyangwa se n'ahandi hantu nyirango nakubwiye mu ntego dufite n'intego yo kubyaza umusaruro bya bintu abantu babonaga bidafite agaciro tukabihesha agaciro tukabihereza agaciro nk'iki ngiki ni igiti cy'igishyitsi twafashe gikora ku buryo ki umuntu ashobora kuba yakibikaho ibintu bitandukanye kikaba etaje ukaba wagishyira mu nzu iwawe ukabona ari ikintu gisa neza kimeze neza
rero ntago ari by'umuntu w'umukire gusa n'umuntu wa muri ghetto muri Shambwete cyangwa hehe yumva arikunze ashobora kugitunga akaba yakibikaho bya bindi byose ubu rero twamaze kubona yuko nanone mu rwego rwo kurengera ibidukikije ntago abantu benshi bagikoresha inkwi amakara abantu benshi bari kugenda bakoresha gaz nayo kugasanga n'ubundi abenshi bafite ikibazo cy'ahantu bazitereka ahantu bazibika ikindi byari bimenyerewe yuko ibikoni biri moderne bigirwa n'abantu bafite inzu zabo biyubakiye cyangwa se abantu bifite cyane kuko akenshi usanga bihenze nibwo twagerageje gukora igikoni umuntu ashobora kuba yabikamo ibintu bitandukanye akabati ko mu gikoni umuntu ashobora kubikamo ibintu bitandukanye twabonye twashatse uburyo dushobora gukora akabati keza ashobora kuba yatereka muri salo cyangwa se mu gikoni nimba gifite afite ububasha bwo kugera kuba yagira umwanya w'igikoni ku buryo ashobora kubikamo ibintu bye ibintu akoresha mu gikoni bitandukanye kandi nuko areba akabona atari ibintu bijagaraye akabona ari ibintu biri ku murongo bifite isuku ikindi nanone tugerageza kureba uburyo gashobora kuba kari protected ku mazi cyangwa se ku bindi bintu kandi karasa neza ikindi nanone tureba ibikoresho bikomeye kandi biboneka hano iwacu mu Rwanda ariko nanone tuvangamo n'ibindi biva hanze y'igihugu nk'izi ngizi n'imbaho zitwa MDF ziva hanze y'igihugu ni nziza cyane kuzireba ariko nkatwe nk'abazikoresha hari ukuntu tuba tuzizi ku buryo tutaziha garanti yo kuba zakoramo imbere niyo mpamvu ubona mo imbere twakoresheje imbaho za hano mu Rwanda ariko tukazihereza finishing nziza muri ka kabati rero ushobora kuba ufata ya bomboni ukayibikamo hano ku muntu ufite bomboni nini kubona hariya ntago yajyamo hano twateganyije umwanya ushobora gushyiramo ya bomboni nini ikaba yajyamo hano ahandi hasigaye ukaba wagenda ubikamo ibindi bikoresho byo mu gikoni hejuru uhabika uhashyira ya mashyiga ntabwo ari byo gusa rero kuko akenshi ikibazo twabonye yuko mu ngo zacu akenshi dukunze gukoresha umwanya wo hasi gusa ariko ibikuta ugasanga ntabwo tubikoresha niyo mpamvu twatekereje na etajeri nayo ni simple ikoresheje ibikoresho bikeya umwanya wayo ikoreshejwe iri very simple ariko ishobora kwakomodetinga ibintu byinshi ni ukuvuga iyi netajeri nayo ushobora kuba wa umuntu yagura muri cya gihe muri cya kintu nakubwiye rero cyo gukora ibisubizo twaravuze tuti hari n'umuntu ushobora kuba adafite amafaranga yo kugura ibintu byacu ariko ubwo afite imbaraga zo kuba yakora yabyikoze nk'ingi iyi netajeri yoroheje ikoze mu bikoresho biboneka ushobora no kubona by'amadeshe bisanzwe umuntu wese ashobora kuyikora ariko ikagufasha kuba wabika ibintu iyi ni imyenda ishaje twagerageje gukoresha mu mwanya wo kuba ntagipfukishije ku gikuta hejuru ukabyibitse ukaba wabikaho ibintu byawe ukaba wagira gutya ibi ushobora kubyikorera cyangwa se natwe ukaduhamagara tukabigukorera ikindi abantu benshi nyine bakunda mu gikoni tugerageza no kubakorera ibikoresho byo mu gikoni nk'izi ngizi ni chopping boards uri guteka ukatiraho ibitunguru cyangwa se n'ibindi birungo nazo turazikora ku buryo ki umuntu mbese muri makeya niba ari mu gikoni cye yumva yisanzuye yumva afite ibikoresho byose ashobora gukoresha kandi bitamutwaye umwanya munini bitamutwaye ni ku buryo mbese umuntu yumva yishimiye igikoni cyane ko abahanga benshi bavuga yuko burya ngo igikoni ni umutima w'urugo ubwo rero iyo kibaye cyiza iyo mu gikoni ibintu bimeze neza buriya no mu rugo biba bimeze neza niyo mpamvu rero twavuze tuti nawe reka tubaremere igisubizo urumva muravuye mu gikoni rero akenera kuzimana bya bindi yatetse dufite saramanje nayo urumva igihe cyose ntabwo umuntu akeneye
ntago umuntu akeneye kurya ntago umuntu aba ari kurya kuvuga iyo igihe cyo kurya kigeze nibwo ukenera saramanje mu gihe rero mutari kurya ntago muba muyikeneye kuvuga nta mpamvu rero yuko iyo saramanje ifata umwanya kuvuga saramanje nayo ikoze mu buryo ki idatwara umwanya mu gihe itari gukoreshwa itwara umwanya muto cyane ushoboka y'abantu ba bane itwara umwanya itari gukoreshwa ibiri mu mwanya wa santimetero 30 kuri 80 yabiri gukoreshwa akaba ari bwo ifata umwanya wose igafata 80 ku ijana na 80 y'abantu batandatu nayo nuko nguko ifata metero 2 kuri 80 mu gihe itari gukoreshwa nayo ifata 80 santimetero 80 kuri metero 2 urumva ibifasha ahantu hatoya cyane no kuvuga saramanje nayo ikoze mu buryo ari ni cyane inspiration tugenda tuzivana mu bikoresho n'ubundi byo mu Rwanda byari bihari abantu ariko babifitemo bafite uburyo babifashe kubera uburyo byakoreshejwe yenda bakavuga bati izi ntebe ni za kera izi ntebe yes tugenda dufata inspiration kuri ibyo bikoresho n'ubundi bya kera ariko tukabikora mu buryo buri moderne mu buryo umuntu ashobora ku ashobora kwireba n'uko akabona ibyo bikoresho n'ubundi bijyanye n'igihe yenda urugero hari intebe iyi ntebe ni ya kera njyewe nkura sogokuru yari ayifite iyi ntebe nayisanze kwa sogokuru nayo birashoboka ko mu cyari wanyu yahabaga intebe imeze gutya ariko iyo sogokuru yakoreshaga ntagaruka ngo uko yari imeze icyo twakoze twararebye turavuga tuti iriya ntebe ya kera hari uburyo yajyaga ibikoresho byinshi hari uburyo warebaga mekanizme yayo kubyo yaremereye kubyo yoroshye turavuga ngo nigute dushobora gukora intebe nk'iriya n'ubundi ariko ikaza yoroshye hari intebe abantu bashobora kuba bakoresha muri restaurant hari intebe abantu bashobora kuba bakoresha muri restaurant hari intebe abantu bashobora gukoresha mu birori hari intebe abantu bashobora kuba bakoresha muri saramanje kuko nguko iyi ntebe rero niyo twabonye ari nziza kuba yakora kuri izo saramanje zacu kuvuga rero iyi ntebe iyo utayikeneye urayizinga iyo uyikeneye n'ubundi ayizingura ukicara ahanini cyane rero mu byo twakosoye ku yari ihari isanzwe ni icyo kintu cyo kuburi wumva wicaye kuri komfortable kumva iyi konfi tugenda tugerageza natwe kuyamiliyora umunsi ku munsi kuko abakiriya bagenda baduhereza comments ni ukuvuga intebe uricara kandi iri simple ntabwo itwara umwanya munini ntabwo niyo uyicayeho uba wumva komfortable bitayikeneye rero n'ubundi urongera ukayizinga ikaba yafata umwanya mutoya kuvuga umwana ashobora kuyikoresha yiga umwana ashobora kuyikoresha whatever ariko ahanini cyane dukunze kuyikoresha muri ku matabla manje n'abandi bantu mu maresitora barazigura n'abandi mu maevents urebye ahanini cyane ni bakunze kuzigura ikindi hano twashyizeho umwanya ushobora gufasha umuntu kuyimanika igihe utaba ufite space hasi y'aho wayishyira ukaba wayifata ukayihaginga mu nzu ukayibona hari intebe zimenyerewe zikunze kwitwa ba uri umusore kuki wahisemo uyu mwuga cyane nk'abantu bize akenshi baba bashaka kwicara mu biro n'ibindi nk'ibyo nibyo koko nange ibiro nabyicayemo narangije kwiga kaminuza nkorera ikinyamakuru kimwe kuko nize ibintu bijyanye na design n'ubundi na design ngiraga icyo kinyamakuru biza kugira igihe ariko ngira ishyaka cyane kuko muri njye numvaga hari ibintu byinshi cyane bindwaniramo cyane cyane ko numvaga hari gahunda nyinshi zishishikariza urubyiruko kwikorera nanjye nkumva mfite iryo shyaka ryo kwikorera ikindi cya kabiri nabonaga hari ibibazo byinshi biri muri sosiyete nkabona abantu benshi baragira uruhare mu kubikemura ariko nanjye ndavuga nti nanjye ndamutse nje nkaza mu ruhando n'abandi hari ibibazo bimwe na bimwe sosiyete yacu ifite ishobora gukemura
cyane ko niyumvaga mu impano nyinshi zigiye zitandukanye ariko aho nakoraga muri icyo gihe nkora mu biro ntago nabashaka kugaragaza impano zanjye uko nzifite ntago nabashaka kuzigaragaza uko ndi mu byukuri nabonaga amafaranga ngakemura ibibazo ariko muri njye yo nkumva hari ikintu kiri kubura cy'ibyishimo bivuye muri cyagikorwa umuntu aba yakoze ukavuga ati wawe nakoze ikintu cyangwa se wabona umuntu ari gukoresha ikintu wakoze ukavuga uti yes nagikoze nicyo rero cyanteye ishyaka ryo kuvuga nti reka ibiro nse n'ubisohotsemo gakeya ngende ntangire noneho shake n'urundi rubyiruko duhuze twungurane inama twungurane ibitekerezo tubashe gukemura ibibazo ariko tugendeye tubashe gukora ibintu bifatika ariko tugendeye ku bibazo nyirizina bihari muri sosiyete yacu tuvuge tuti turabona ko mu Rwanda hari ikibazo kiniki reka twintego dukemura iki kibazo ubwo buryo rero nabonye yuko ububaji ushobora kumfasha muri bimwe mu gukemura ibibazo ikibazo rero cyari gihari nta kindi nuko nkivuka nkiri n'umwana mutoya nakuze bambwira ngo u Rwanda ari rutoya ariko ntago nabashaga kumva nyine icyo bashatse kuvuga kubera yuko najyaga mbona sogokuru yaratuye ku musozi wose afite ibisambo byinshi bavuga ngo u Rwanda ni rutoya nyine simbashe kubyumva simbashe kubisikira nabonaga n'abantu duturanye nabo bagiye bafite amasambu manini yego hari rimwe bafite amatoya ariko abenshi nabonaga bafite manini mu by'ukuri nkabona u Rwanda ni runini nyuma rero naje kubona ku Rwanda ari rutoya ngeze muri kaminuza ageze muri kaminuza aho najyaga gukodesha kageto gatoya ugasanga karahenze icyo ni kimwe icya kabiri kandi noneho nibwo natangiye kubona inzu zicucikiranye umuntu kuwundi umuntu kuwundi nibwo natangiye kubona noneho ubuto bw'u Rwanda cyane ko uko situation yari imeze cyangwa se n'ubu ngubu uko imeze ahantu hamwe na hamwe ugera mu rugo ukabona umuntu yaguze ibintu kugira ngo bimufashe mu buzima bwa buri munsi ugasanga hari ibyo bimufasha ariko hari n'ubundi buryo bimubangamiramo ukabona byatwaye umwanya munini mu nzu ukabona mu by'ukuri hatuye ntago hakiri ubuhumekero ntago hakiri ubwisanzure ndavuga nti rero ngiye kuza kugira ngo nkoreshe izo mpano zanjye mu gukemura ibyo bibazo mu by'ukuri ibyo shyaka ni nkora ibikoresho byo mu nzu byo mu ndimi z'amahanga bita furnitures ariko bitwara umwanya mutoya mu nzu ni ukuvuga principe nimwe ni ukuvuga ngo nimba ngikeneye kiratwara umwanya nimba ntagikeneye ntabwo gitwara umwanya bivuze ngo bya bikoresho bitwara umwanya mu nzu ahantu umuntu atuye mu gihe agikeneye gusa nibyo nkora ndabidesigninga nanarangiza nkanabikora ikindi nkora na interior design mfasha abantu gutegura mu nzu aho baba ku buryo hashobora kuba heza mu magambo make rero akazi nkora nako gutubura amazu abantu babamo cyangwa bakoreramo nabonye rero nta bishobora ngenyine niko gutangiza company company yangiye yitwa Mikago 7 Mikago 7 ubwo mfite n'abandi baza bakamfasha tukabasha gukora tukabasha kugera kuri ibyo ngibyo ariko rwose nabaje ni urubyiruko impamvu nahisemo urubyiruko cyane ni uko ahanini bafite igihe kirekire cyo kuba kuri iyi si kuvuga nimba umuntu w'urubyiruko w'umujene cya mbere bafite imbaraga babasha no gukora ibintu kubera za mbaraga bafite babasha no gukora ibintu mu by'ukuri umuntu atatekereza yuko bishoboka ikindi noneho nibo babasha kumva iterambere tekinoloji tugezeho muri uyu munsi kuko urumva hari ibyo dukora bidusaba yuko dukoresha tekinoloji igezweho mu gihe cy'uyu munsi ntabwo rero twirengagiza n'abakuru hari igihe biba ngombwa yuko dusanga abantu bakuru bamenyereye muri uyu mwuga nabo tukabagisha inama hari n'ibyo badufasha ari kanini cyane abo nkorana nabo umunsi ku munsi mu rubyiruko nibo dukorana dushobora rero gutubura inzu umuntu abamo ikaba nini mu buryo bw'igitangaza dushobora noneho no gutubura ofisi umuntu akoreramo yari afite aka ofisi gatoya ariko akabasha kugakoreramo ibintu byinshi cyangwa se akabasha kubikamo ibintu byinshi uburyo rero tubikoramo tugenda dufata abantu tukabashyira mu byiciro bitewe n'uburyo ki
abantu babayemo abo ngabo tugarukiye ho burubyiruko se nabo wahaye akazi cyangwa murafatanye nabo nahaye akazi nabo nahaye akazi ubwo nyine turakorana umunsi ku munsi ubwo nanjye ndimo turi barindwe ibi umaje gukora bikugezeje ku iterambere ringana gute ku iterambere bimaze kongeza ku iterambere rifatika kukurumva deja ndi umukozi nabashije gukora ikintu nanjye gifasha kumpemba kwezi mfata saleri icyo ni kimwe cya kabiri nubatsa ngenda nubaka amaboko urumva niba mfite abandi bantu batandatu dukorana nabo nabo babasha guhembwa n'ibyo bintu turi gukora icyo nacyo ni irindi iterambere ntago twifuza yuko twagarukira kuri abo batandatu gusa turifuza yuko twakomeza kuko urumva twe intego dufite intego twihaye niyo gukorera buri rugo rwose ruri mu Rwanda tukaba twaruha igisubizo ku bibazo dufite kugira ngo babashe kubaho bisanzuye abantu barindwi rero ntago twabasha kubigeraho twenyine urumva turacyakeneye gukomeza kwaguka ni ukuvuga rero uko dukora bigenda bimpikizere yuko nuko kwaguka bizagenda bizashoboka tuzabasha kubigeraho tukava kuri timu y'abantu barindwi tukaba twagera kuri timu y'abantu benshi kuvuga icya mbere urumva aka kazi niko nkora gusa kandi kazi nkora kambishijeho nabo batandatu dukorana nabo niko bakora gusa nabo nta kandi bafite tubayeho kandi tubayeho neza icyo ni kimwe twabashije kugeraho icya kabiri kuri njyewe no kuri abo ngabo urumva twubatse amaboko turi kugenda twubaka amaboko icyo nacyo ni ikintu cyiza cyane buryo umuntu ashobora kuba adafite amafaranga ariko afite abantu bashobora gukemura ibintu bashobora gukora ibintu bikabaho icyo nacyo ni ikindi kintu cy'iterambere ikindi cya kabiri umunsi ku munsi kampani yacu irakura igenda yaguka tugenda tubona mu kazi ka buri munsi tukabona yuko hari ibikoresho dukeneye bigezweho bishobora kudufasha kwihutisha akazi kandi bikakora neza tuganira na ba rwiyemezamirimo biteje imbere bakatubwira ati dufite miliyoni izi n'izi bishingiye ku mutungo dushora cyangwa se dufite ingengo y'imari dukoresha ingana gutya wo gukoresha amafaranga angana gutya ngo kuri konti yawe cyangwa se ayo maje kunguka mu by'ukuri yenda kugira ngo ngusubize icyo kibazo cyumve neza cyumvikane neza ntangira Mikago 7 natangiye nta mafaranga afite nayitangiye muri uyu mwaka mu kwezi kwa kane nta mafaranga nari mfite hari indi business nabanjije gukora mbere biza kugeraho irafeyeringa mu gufeyeringa rero ndaza noneho ntangiza iyi Mikago 7 nayitangije nari mfite igitekerezo gusa negera mugenzi wanjye twari duturanye ndashushanya ndamwereka ndamubwira nshobora kugukorera kano kantu arambwira ati shuwa wagakora ndamubwira ati ndagakora ntiwagakora ati ndagakora ndamubwira arambaza ati byasaba iki kugira ngo kankorere kuko ndagakeneye yabaye interested arambwira ndagakeneye ndamubwira wampa amafaranga avance akagukorera akakuzanira ndamubwira ati ariko nta mafaranga mfite avance umpaye nzajya nkora nkwereka ahantu ibintu bigeze amafaranga nashirana nzajya nkubwira uzanandi naragakoze ndakarangiza ndunguka aranishima ahita mpana kandi kazi ko kumukorera ibindi bintu nabyo ndabikora nunguka y'ibihumbi 40 biramushimisha cyane amatipe y'ibihumbi 10 mu by'ukuri ubwo nari mbashije kubona igishoro cy'ibihumbi 50 nyuma rero yagiye mpereza ibindi bintu byo kumukorera akampa avance n'ubundi nkabikora nkamuhereza ni uko nguko mu by'ukuri igishoro cyagiye kigenda kiyongera mpirangije nkagura urukero ejo nabona ikindi kiraka nkagura imashini runaka ejo nabona ikindi kiraka gutyo gutyo cyakora ikintu nari mfite byo nari mfite laptop ushobora gushyira mu nguni zabo mu nguni zo mu nzu zabo za nguni zikagenda zibyara umusaruro ibyo rero nibyo nahereyeho n'uwo nguwo mpaye ayo mafaranga yagiye nkomeza nyine production y'utwo tuntu abantu baradukunda abantu bakagenda batugura igishoro kigenda kiyongera gutyo ni ukuvuga rero kugeza uyu munsi muri operation mbasha gukora operation rimwe na rimwe bampaye avance cyangwa batanu bampaye avance bitewe yenda n'uburyo ki ingano y'akazi ingana birashoboka cyane ikindi mfite abakiriya mfite connection zitandukanye ibyo byose ni uburyo kigenda ngenda mbara
capital kuko kuba mfite abantu kuba mfite abakiriya kuba mfite izo connection kuba mfite ibikoresho byose ni bifata ngiyewe nk'igishoro ndi kugenda nubaka maze kubaka urumva rero aho ngeze uyu munsi navuga yuko hashimishije navuga yuko hashimishije kuko urumva navuye ku busa ariko hari aho ngeze hari naho nifuza kugera ubu ngubu intego yawe ni intego yanjye hanini cyane no kubaka ikipe nini no kubaka ikipe nini kuko uretse no kuvuga ngo kampani ifite icyerekezo cyo kuremera igisubizo buri rugo mu Rwanda bakabaho bisanzuye bagira ubuzima bwiza mba ndeba hari abajene benshi bafite amaboko bashobora gukora badafite ibintu byo gukora hanze ahangaha bamwe ntabwo bafite naho baba abandi bafite ibibazo bitandukanye banumva intego yanjye rero ari ukwagura ikipe ariko cyane cyane nibanda kuri abo bantu bashoboye gukora bafite discipline bashoboye gukora ku buryo bashobora kuza bakatujoininga nabo bakabasha kuba bagira ikintu babona mu buzima kuko urumva nimba yenda tuvuge ndi gukora igitanda mpakeneye n'umuntu niya batazi gukubaza ariko ushobora kumpereza umusumari ushobora kumpereza ivise ushobora kubwira gihanagure kuko ikindi kandi noneho kuko twibanda dushyiramo n'ubugeni n'ubukorikori bwinshi ari gusura gusanga n'uwo muntu ari mu muhanda ariko afite impano runaka ashobora kuba yakoresha ni ukuvuga rero intego yanjye ya mbere ni ukwagura ikipe tukava ku bantu barindwi yenda umwaka utaha tukaba twagera ku bantu cumi na barindwi umwaka utaha tukaba twagera ku bantu cumi na barindwi n'undi mwaka ubwo ngubwo nawo dufite intego zitandukanye ikindi cya kabiri turifuza yuko byibuze intego umwaka utaha twagira amashami atandukanye ku buryo ki umuntu uri Musanze ukeneye ibikoresho byacu ashobora kubibona bitabaye ngombwa y'uko aza i Kigali umuntu uri Huye ashobora kubona ibikoresho byacu bitabaye ngombwa y'uko aza i Kigali turifuza kwagura ibyo bintu ikindi cya gatatu turifuza cyane cyane intego yo kugabanya ibintu bipfusa tukagerageza kubibyaza umusaruro nabyo tukabikoramo ibintu by'agaciro tukafata bya bintu abantu bafataga nk'aho bidafite agaciro tukaba twabikoramo ibintu bifite agaciro kandi abantu bashobora kwishimira bashobora kureba bakabona kuko ni ibintu by'ibara ibintu bifite agaciro muri make urebye ni izo ntego ahanini cyane mfite hanyuma uvuze uti urashaka kuzateza imbere urubyiruko umuntu ashaka gukorana nawe musaba iki icya mbere bimusaba ni ubushake no kuba wumva kugira ubushake bitandukanye no kuba umuntu yazi nyine akavuga mpereza akazi no hari ukuntu umuntu aza kuko urumva natwe uko dukora tuba dufite imbogamizi tugira imbogamizi mu kazi hari ukuntu umuntu aza akakubwira ngewe ndumva nabonye ibyo ukora ni byiza kandi nshoboye iki uko biri kose tuba dufite na mafaiblesse ahandi dukora hari igihe umuntu aza akakubwira nabonye mukora ibintu byiza ariko mukeneye ikintu kinini umuntu nk'uwo nguwo gukorana nawe biba byoroshye kuko urumva deja nawe aba yabashije gukriyetinga akazi agendeye kuri bya bindi turi gukora kuko icyo maze kubona ni uko nyine ubufatanye nibwo bwa mbere kuko burya bufatanye n'abantu mubasha gukora ibintu byiza kandi byinshi iyo mubasha kungurana ibitekerezo ubwo rero icyo bisaba icya mbere ni ubushake kuba umuntu afite ubushake kandi kuba neza yumva hari ikintu runaka akunze aje gukora kuko akazi kacu iyo uje gukorana natwe utagafitemo ubushake kakuremera stress kubera yuko nyine ubikora utabikunze ubikora utabishaka kuko urakora cyane of course urakora cyane iyo rero ubijemo atari ibintu ukunze cyangwa se atari ibintu ufite ubushake bikuremera stress ariko iyo ubijemo ubikunze ari ibintu ushaka bikubera passion nta kindi rero bashaka gukorana n'abantu bari passionate abantu bafite uwo muhate n'ishyaka ryo gukora kandi bafite ibintu bakunze bumva bafite indoto bashaka kugera bitandukanye n'abaza gukorana nawe hari umuntu wenda badukurikiye mu minota ishize yose tuganira abona ibyo wakoze byaguteje imbere n'ibintu twavuga ko ari agashya wazanye mu Rwanda
nawe arashaka kugira ngo ashyimbe umurimo mushyashya inama ni iyihe kuri wowe wende bitandukanye nibyo abyo yabakora byose uwo muntu rero nawe ushaka gukora icyambere namubwira nuko yabanza nyine agasobanukirwa ako kantu nari mvuze ka made in Rwanda kanje ibyo nkora it's made in Rwanda byakorewe mu Rwanda byakozwe n'abanyarwanda kandi abo ntagetinga n'abanyarwanda kuko ntago nshaka yuko ntangira gutagetinga abanyamahanga abanyamahanga bo hanze nabi wacu ntarabasha kubahaza ntarabanza kubahaza no kuvuga mbere na mbere nawe nimbaje akabashaka gukora ibintu bifatika kandi bimeze neza nabanze neza arebe ibintu aje gukora amenye ngo birafashe cy'abanyarwanda okay ashobora no gukora business targeting abanyamahanga ariko ngiye werekana ivugire ku banyarwanda kuko niwe nzi niwe nzi na niwe mba mbona umuntu akeneye gukora ikintu cyabateza imbere kuko made in Rwanda ni program y'abanyarwanda n'ubundi icyo namubwira rero ni gukora ikintu gishobora kugira icyo gikemura hano mu Rwanda kibura kugira icyo gikemura hano mu Rwanda kuko biradutangaza iyo ukoze ikintu umuntu akazi akakubwira ngo ariko ngo ni Dubai nagari Dubai ni mu Rwanda abanyarwanda bashobora gukora ibintu byiza abanyarwanda bashobora gukora ibintu bya bifite karute abanyarwanda bashobora barashoboye ubu ngubu rero nawe ikintu namubwira ni ukumva yuko ashoboye icyo ni kimwe icya kabiri kandi akumva yuko aje gukemura ikibazo runaka kiri muri sosiyete yacu dusoza turagira ngo tubwire umuntu agushaka yakubona gute n'icyo usaba abanyarwanda umuntu ashaka yambona kuri nimero ya telefone nini cyane ni 0781 5781 81 19 ashobora no kujya kuri Instagram akandikaho Mikago 7 mu magambo ahita abona ibyo tubasha gukora ibyo dukora byose ikindi ashobora no kujya kuri Facebook nayo ni Mikago 7 urebye kugeza ubu ngubu nuko ngo ashobora kumbona cyangwa se akadusura ku muhima aho dukorera ni ku muhima kuri uyu muhanda uva Yamaha ujya ku Kinamba ubu ni mu kuboko kw'iburyo n'ubundi ugenda ujya ku Kinamba urenze kuri sitasiyo hari yitwa Merezo naho ngaho nkorera icyo rero nasaba abanyarwanda ahanini cyane ni uguha agaciro ibikorerwa mu Rwanda icyo ni kimwe icya kabiri kandi bagaha agaciro ibyo bafite byose turabifite byinshi turabifite kandi tubihaye agaciro byaba byiza cyane kurushaho byanadufasha gutera imbere icyo rero nicyo nasaba abanyarwanda umuntu ntiyumve ngo ugomba muri chambrete ngo ntabwo byakunda yuko mbaho neza birashoboka wabaho neza wagira igikoni uri aho muri chambrete wagira saramanje uri aho muri chambrete wagira igitandu ryamaho wagira aho wakirira abashyitsi hameze neza hasa neza uri aho muri chambrete igihari ni ukuvuga ku bushobozi umuntu afite niba akodesha inzu ku bushobozi afite abasha kuba yakodesha iyo nzu naba iyo ajyamo ubundi aze atugane tubwire ngo njyewe nkenera ibi n'ibi tuzamufasha kugira ngo bya bintu abashe kubigira muri ya nzu yanze abasha kwishyura bitamugoye kandi ibikoresho ari ibye nta kibazo nava no muri ya nzu kuko bajya bavanga bapangaye duhora twimuka nava muri ya nzu akajya no mu yindi ijya ibikoresho byazabijyana ni ukuvuga rero tubashe guha agaciro ibyo byose dufite nimba ufite amafaranga runaka wumva yuko ayo amafaranga afite agaciro byanze bikunze nimba ubona mugenzi wawe nawe hari impano afite umushyigikire cyangwa se urebe uburyo mwafatanya cyo nabasaba rero kindi ni ugufatanya mufatanye turabufite nabwo kandi tubyibonemo twumve yuko dushobora gufatanya mu bintu bimwe cyangwa ibindi tubona tuzarwubaka kandi tugere ku ntego Directive iragushimiye cyane Gilbert. Nange ndabashimiye cyane. Bashimiye umwanya wanyu, bashimiye uburyo mwitanze cyane cyane. Bashimiye ibikorwa mukora kuko muradufasha cyane buriye. Muradufasha cyane kuko akenshi hari igihe duhugira muri ibi ngibi tuba turi gukora tukibagirwa yuko n'abantu bakeneye kumenya ibyo turi gukora mu buryo bwagutse. Yumuje kudusura rero nk'uko ngoko n'izindi imbaraga n'izindi nkunga mama muri kudutera. Turabashimiye kubw'inkunga yanyu Imana namwe ikomeze ibahe imigisha mu byo muri gukora.